Yes, reka twongere tuguhereze ikaze kuri Turatsinze TV. Izi ni impano nyinshi zitandukanye z'abahungu b'u Rwanda, ni impano yigendera, ni impano idasanzwe. Aha ni mu karere ka Kirehe, ubwo ni Iburasirazuba birumvikana. Umurenge wa Nyamugari, akagari ka Bukora, umudugudu bita Bweramana hafi ya Nyabiyenzi aho ngaho rwose, aho bita ku Gasoko muri Gatatu, aho ni Bukora. Iyi ni impano, ni umuhungu bita Urinzwe n'Imana Placide. Ni umuhungu w'imyaka 15, murebe rwose aracyari mutoya. Ni umuhungu uzi igare ku buryo bushoboka, ngira ngo nawe uri muri ihera ijisho ukunda abatwara igare atareba aho ajya. Afite mugenzi we ahangaha, nawe rwose ubona ko akuzemo, ariko nawe ukiri muto, n'impano nawe idasanzwe. Nawe baba barimo bagenda babyiga gahoro. Uyu muhungu Gasumuni niryo zina azwiho cyane, bamwita Urinzwe n'Imana Placide, ariko azwi ku izina rya Gasumuni, niryo zina ryamamaye cyane kubera ibikorwa bye byo gutwara igare ku buryo budasanzwe. Ashobora kubuheka ibiro byibuze biri hejuru y'ijana, kandi reba acyari muto rwose ku buryo bugaragara. Ni umwana ukiga primaire ku kigo bita GS Bukora, ngo murakibona hepfo gatoya. Ni umwana ukiri muto cyane, ariko Imana afite ntago isanzwe, nta nubwo ushobora no kubyiyumvisha. Ni umwana udafite ubushobozi. Icyongeyeho kandi nta iwabo nta gare bagiye, ariko byibuze ibinazi ibaza none yaba bafite igare, ntago yakabaye rwose, no yari kujya aritwara atanarikoze uko byagenda kose. Yes, ni umuhungu rwose ukiri muto ufite akazoza, mugani w'abaturanyi bacu, afite ejo hazaza mu buryo bugaragara. Tumufashije hari aho yagera, ndetse hari n'ikiyazimayira. Urabona ko afite impano rwose idasanzwe. Ni umuhungu ukiri mutoya cyane. Iyo muganiye rwose ubona akiri mutoya, ibyo akora ubona ko rwose bidahuye n'imyaka ye. Ushobora kwibaza yabyize ryari, byaje bite, Imana yayikuye hehe? Nabyize amatsiko yo kubaza abandi bagenzi be nimba iwabo bafite televiziyo, barambwira ati nta televiziyo bagira. Ukibaza ibi bintu abikura he ko nta wundi muntu inaha ubizi. Ni umuhungu ushobora guheka abana babiri, ndetse n'abantu bakuru yabaheka, no kabukuru banze ngo yabakubita hasi bagize ubwoba. Mbanagiyeho nuko nayindi kuri kamera. Ni umuhungu rwose ukora ibintu bitandukanye, ngira ngo muragenda nawe mwihera ijisho. Afite impano idasanzwe rwose. Reba ariko kweli abantu baba bumiwe, ndetse bifashe ku munwa, nanjye ubwanjye biba byandenze. Akagare rwose kamuba mu maraso, wumva ariko ngo kamubamo koko. Umwana ukiri muto ukora ibintu nk'ibi ngibi, urumva aramutse abonye umwanya rwose byaba ibirenze na ya marushanwa amwe atandukanye yayajyamo, kandi yabikora neza cyane. Akagare rwose wagira ngo baranavukana. Ni umuhungu ushobora gutwara igare ku buryo bwinshi kandi butandukanye, ngira ngo muragenda ubyirebera uburyo agenda ahinduranya. Arareba inyuma, arareba imbere, arubika umutwe, arareba hejuru, ageze ku rwego none rwo guhagarara ku igare akirukanka rwose. Ni umuhungu ufite impano ashobora kwiyumvisha nawe ubwawe. Umuntu abikubwiye wagira ngo ni ibikabyo, ni bya bindi by'iki gihe byateye byo kubeshya. Akagare gakoresha ibyo yishakiye. Gasumuni ni umwana udasanzwe, ndetse nawe ubwawe urimo kureba Turatsinze TV, ngira ngo muragenda ubireba cyane. Yes, tukwibutsa gukora subscribe kugira ngo tujye tubona ubuntu bwinshi butandukanye, tujye tubona impano nyinshi zitandukanye. Ndeba ariko umwana ukuntu igare araritegeka ku buryo ashaka ubwo ari bwo bwose, ngira ngo uraza kugenda ubireba. Wowe icyo usabwa ni gukora subscribe kuri Turatsinze TV, kora share, likes, kugira ngo turebe ko impano z'u Rwanda zazamuka. Uyu muhungu rwose aramutse abonye umwanya uhagije, ashobora gukora ibintu bitandukanye rwose binarenze ibyo ubwenge bwa muntu bwatekereza. Ni umwana utegeka igare, ngira ngo nawe urimo urabyirebera. Ni umwana ufite utuntu twinshi tugiye dutandukanye. Ni umwana udashobora kwiyumvisha ibintu akora yiturije, navuga menshi, aba yicecekeye, kandi agakora ibirenze iby'ubwenge bwa muntu ushobora kuba wakwiyumvisha. Yes, abana bagenzi barumuye, bayoberwa iyo yabikuye. Baregeye bamwita ikive hejuru, cyangwa se bakamwita wa wundi ngo David tuzi ukora ibintu bitandukanye kuri moto. Uyu ni Gasumuni ku igare.
hari David kuri moto, hakaba Gasumuni ku igare. Ni umuhungu ukubwira ngo ashobora kujya mu masiganwa y'abakuru ngo akiza mu myanya 3 ya mbere. Byamashoboka ariko kuko ibintu ko ntago ari ibintu bisanzwe. Si we wenyine kandi hari n'undi mwana rwose muto cyane nawe ukora ibintu birenze ku myaka ye 13, nawe ibintu akora rwose ntago bisanzwe. Ngira ngo muragenda wehera ijisho, umwana arahagarara ku igare agakora ibyo ashatse rwose, ngira ngo muragenda nawe wihera ijisho. Yes, ishyiremo ko uri kuri tele nk'uko nari ndi kuri tele. Jya wari kuri tele nabonye byinshi, ariko Turatsinze TV nawe yarahakubereye cyane. Nizere ko urimo kugenda unezeza ibyiyumviro byawe. Imana yaduhaye ibyumviro kugira ngo tubinezeze, ngira ngo muragenda wirebera. Sabo gusa hari n'abakuru rwose bareba, nta hantu hari impano. Ndababwiza ukuri, uragenda ureba ukuntu umwana igare agenda ritege kuko yishakiye, arisubiza inyuma, arizana imbere, arigira gute, uzabikinisha urebe. Wamera nka bya bindi ngo imbwa yiganye nka kumya mu rugo. Iki? Imbwa yiganye inka kumya mu rugo irabizira. Wowe urabona apfa kubikora muvandi. Nagerageza ariko ibyari bimbaye nuko narindi nyuma ya kamera, ni ibindi ntago ushobora kuba wabikora uko wiboneye. Ni ibintu bidasanzwe, ni ibintu bitoroshye, ni impano z'u Rwanda, ni impano ziraho zigendera, ni tara zigendera kabisa. Abahungu bumiwe ndetse nanjye ubwanjye numiwe. Kora subscribe kugira ngo dukomeze uteze impano z'iwacu imbere. N'abana bakiri batoya, n'abana bafite akazoza, baramutse babonye umwanya uhagije bashobora kuba bakora byinshi bitandukanye. Harimo abo tuzakwereka ubutaha, abana bazi gutera amasiporo, amafriki, ibyo bita ngo ni bya bihungo, saruti, ibiki n'ibiki. Ari umwana ari ukuntu abakata akagare, umuhungu rwose uranga, ni igitangaza, ntago yoroshye. Reba ariko nk'ukuntu abahetse abana babiri, areba inyuma, areba aho atarimo kujya, ni ibintu bitoroshye. Yes, ni umuhungu rwose utandukanye. Twakoranye ikiganiro, umva ibyo yatubwiye bitandukanye. Muhunga makuru meza. Amazina yaho bakwita Urinzwe n'Imana Paraside. Numvisha akazina nka Gasumuni naho Gasitayi naha. Niyo impamvu ndwanyitisiza iryo zina, kubera Imana yanjye gutwara igare. Kubera Imana yo gutwara igare. Ubusobanuro ibintu uzabikomeza kwe cyangwa ugiye kwita ubireka kubera ko umaze kubimenya? Nzabikomeza nebaho nigeze. Ese nabonye urenze ushira amaguru mu mahembe, ugira gute amaboko mu kirere, ugenda uhagaze ku igare, gutwara ureba inyuma. Kukiri muto ufite kingahe? 15. Ubuse iri imyaka ufite wangize ugakora ibyo bintu byose. Wabitangiye kuva ryari? Wabitangiye mfite 10. Ese ni iki cyatumye ubikomeza gutyo? Ahandi hantu wabikuraga cyangwa gusa we byakujemo urabikora? Nabonye igare nshaka kurijyaho, rinura hasi. Izi zose ni inkovu zaje kugira ngo mbimenye. Ntabwo biba byoroshye umuhungu. Ubuse byibuze ujya ubona amasiganwa? Ndayabona cyane. Wari wayabonaho? Cyangwa uzi gukora siporo gusa ntabwo wabasha gusiganwa wowe? Narayabonye, nanjye najyamo bigushobokeye wajyamo. Ubona waba nk'uwa kangahe byibuze? Wa gatatu cyangwa wa kabiri. Uhereye nyuma ariko cyangwa mu ba mbere? Uhereye mu ba mbere. Hanyuma se urira gare baguha irindi gare wabishobora cyangwa niriya gusa iwacu niyo uzi gukoreraho bira bintu? Narishobora, najya ari rizima rikoze neza. Ujye ubona tugaye twa siporo? Turabona wadukoreraho cyangwa ntabwo watubasha? Nitwe tubizi. Niki byibuze wasaba nk'umuntu kumva ko Turatsinze TV, niki yagufasha kugira ngo ukomeze guteza imbere impano yawe? Yamfasha akajya amfata utuvideo akatwohereza kuri WhatsApp bakazagutera inkunga. Ubwo niki wasaba leta kubijyanye no gutera inkunga? Niki wasaba mbere na mbere? Nabasaba ko banera inkunga ngakora akagare nkajya nkakorera siporo bisanzwe. Kuba ngo bahakuzaniye nako byaba ari sawa cyane. Uzakomeza impano yawe rwose, ngenda ndabona izakugeza kure, ntuzacika intege. Hari byinshi utari wiga, ugerageza kubireba. Akoze cyane umuhungu. Yes, izi ni impano zitandukanye. Next time tuzakwereka izi impano kabisa, urebe ukuntu abana bikoze ibica, abana bakora utuntu dutandukanye, uzagenda ureba byinshi. Turatsinze TV igufitiye byinshi rwose bikomeye cyane. Yes, wifuza kutuvugisha, koresha iyo nimero ndetse iri no kuri WhatsApp. Turatsinze TV mu kazi kose.
kuri Instagram tusize Augustin Wilson.